Benshi mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'ine, icyumweru cy'icyunamo n'iminsi ijana yo kwibuka, ni ibihe usanga bitoroshye kuri bo kuko bongera kubona ishusho y'ibyabaye kirya gihe no kuzirikana ababo bazize akarengane. Ni iminsi usanga bagira agahinda iyo bibutse ababo bitabye Imana muri kiriya gihe. Rimwe na rimwe usanga umuntu ubari hafi ashobora kubura uburyo yabahumuriza cyangwa se akitinya cyangwa se n'ubundi buryo yabafasha. Hari igihe rero aba ari umubyeyi wawe, umugore wawe, umugabo wawe, inshuti yawe wo mukundana cyangwa umuturanyi wawe uri muri ibi bihe bigoye nk'ibyo. Hari ibyo wakora kugira ngo umuhumurize. Icya mbere uzakora ni ugutera intambwe ya mbere ukamwegera. Ntuzategereze ko ari ubanza akakwegera akakubwira ko ababaye kuko biba bigoye muri iki gihe, cyangwa se yumva ko utanabyifuza ari ukukugora. Intambwe ya mbere ni wowe ugomba kuyitera kugira ngo abone ko uhari kandi umwitayeho ndetse ufite umutima wo kumwumva. Icya kabiri ni ukumuba hafi ukamutega amatwi utamuhatira ariko kuvuga ibyamubayeho. Hari igihe umuntu aba ashaka umuntu wo kubwira ibimuri ku mutima atari ubuhamya gusa. Biba byiza rero kumva umuntu mu gihe witeguye kumwumva kandi ukamwereka ko amarangamutima ye afite ishingiro. Bimwereka ko nawe ashobora kwibohora akakubwira iby'agahinda ke ntabigumane, bigahera ko akaguha ubuhamya bwe. Icya gatatu ni ukugira icyo umukorera atabigusabye. Nunkenera umbwire. Iri ni ijambo abantu benshi bakunda kuvuga ariko ritajya rigira icyo rimara. Ntabwo umuntu uri mu gahinda ubabaye wambwira ngo nunkenera umbwire. Ni gake cyane umuntu ashobora kukubwira undi ko amukeneye ndetse n'icyo amukenereye. Ahubwo byaba byiza iyo umuntu yibwirije agakora ikintu mbere yo kugisabwa. Kwibwiriza, kumuganiriza, kumubaza uko ameze, kumufasha mu yindi mirimo no kumuba hafi ni ibintu bagakwiriye gukora utagombye kubimusaba. Icya kane ni ukwigengesera mu magambo ukoresha, mu magambo uvuga. Hari amagambo abantu bajya bavuga atagira icyo afasha, nk'urugero wibabara cyangwa se hari impamvu n'andi magambo nk'ayo ngayo. Nubwo aya magambo wenda yaba ari ukuri, ntacyo aba agiye gufasha umuntu mu kumuhumuriza. Hari n'igihe amagambo nk'ayo yamwongerera akababaro cyangwa se umujinya. Biba byiza rero kuvuga amagambo yo kumwumvisha ko afite impamvu yo kubabara kandi witeguye kumwumva ndetse no kumukomeza. Icya gatanu ni ukumenya aho ugarukira. Iyo umuntu dukunda ababaye rimwe na rimwe, umuntu aba yumva yamuganiriza cyangwa se akamugabanyiriza agahinda cyangwa se hari icyo yakora kugira ngo amushimishe. Ariko nawe ntugomba kumenya ko hari n'ibyo ugomba kumenya. Ugomba kumenya ko hari ibyo ushobora guhindura kandi hari n'ibyo utahindura bikagira aho ugarukira. Niyo mpamvu mu gihe ababaye ugomba kubana nawe muri ako kababaro, no mu gihe yishimye ukabana nawe muri ibyo byishimo, mushoboye kumwumvisha uko agomba kwiyumva. Ntumuhatirize nyine kwishima kandi ababaye, menya aho ugarukira. Ikindi tunasorejeho ni uko utagomba kumwirengagiza. Hari igihe abantu batekereza ko kwirengagiza umuntu ari byo bimufasha, ukabona umuntu arababaye ariko ukirinda kumuvugisha, ukirinda kuba hari mesaje wamwoherereza, ukirinda no kumwegera ukumva ko ari byo byamufasha mu kababaro, ahubwo biramwongerera akababaro. Ntabwo ari byo. Kwirengagiza ntabwo ari wo muti. Ushobora kuba wabona udafite byinshi wamubwira kuko ibyamubayeho ntacyo wabihinduraho, ariko nanone kumwereka ko muri kumwe kandi utabyirengagije bishobora kumufasha kurushaho kandi akabona ko uri inshuti ye hafi.